Dushimye Yesu wacu nahabwa icyubahiro. Ni GATERA Jose uturuka muri Philadelifia. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Tugiye rero kumva ijambo ry'Imana, tugiye kuvuga ku mbaraga z'amasengesho. Masengesho ararogoya, masengesho ararasa, masengesho ararogoya. Arogoya imigambi ya shitani, arogoya imigambi y'incakura, arogoya imigambi y'abagome. Masengesho ararogoya rwose. Je kukubwira ngo hari imbaraga z'amasengesho zishobora guhindura, zishobora gukorema. Masengesho aranarema, ararema akanahindura. Yego, ararema akanahindura. Ndagira ngo rero wakire uyu munsi imbaraga z'amasengesho zikubonekeho, ukoreshwe n'Imana. Amasengesho ahindure, ahirike iyo yari kwiguhagaza imbere, ahiruke icyo gikuta, ahirike akureho se izo za bariyeri. Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Hari imbaraga z'amasengesho. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Turahera mu bice byaho, turasoma byakozwe n'intumwa, turasoma mu bice byaho 12. Turareba urugendo rwa Paulo, rwa Petero, yego, urugendo rwa Petero. Uyu nguyu tugiye kureba imbaraga z'amasengesho ukuntu zamurengeye, zamukuye muri gereza. Reka duhere ku murongo waho wa mbere, twumve. Turasoma umutwe w'amagambo, hanyuma dusome. Turasoma no ku murongo waho wa 6 niho tugiye guhera. Ndabwira umusomyi wacu ahageza. Reka tuhasome. Herode ashaka kwica Petero, marayika aramukiza. Herode ashaka kwica Petero, marayika aramukiza. Mana itugirire neza. Umurongo waho wa 6. Herode araye ari bumusohore. Herode araye ari bumusohore. Iryo joro Petero yari yasinziriye hagati. Herode araye ari bumusohore iryo joro Petero yarasinziriye, hagati y'abasirikare babiri, aboshejwe iminyururu ibiri. Subiramo neza. Herode araye ari bumusohore. Iryo joro Petero yari yasinziriye hagati y'abasirikare babiri. Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri, aboheshejwe iminyururu ibiri. Abarinzi nabo bari ku rugi, barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'umwami Imana ahagarara aho ngaho. Umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero. Marayika aherako akoma Petero mu mbavu. Yego, amukoma mu mbavu. Aramukangura ati, byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko. Iminyururu iherako imuva ku maboko. Iragwa. Marayika aramubwira ati, kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo. Arongera aramubwira ati, wifubike umwitero wawe. Unkurikire. Hanyuma unkurikire. Arasohoka. Aramukurikira. Ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze. Ko ari iby'ukuri. Ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Ahubwo akagira ngo ni inzozi ari kurota. Banyuze ku barinzi ba mbere. Imana ikugirire neza.
reka tubanze dutekereze se cyangwa tuvuge kuri Petero. Petero ngo ubundi Herode yashatse kwica, yabanje kwica Yakobo mwene se wa Yohana, ngo abona binejeje abayuda, abona hari abantu bishimishije, abona hari abantu biteye umunsi mukuru, abona hari abantu banyuzwe nabyo. Buri abantu baratandukanye, hari uzakubona mu kibazo ababare yumve biramubabaje, yumve abuza amahoro, ariko hari n'undi uzakubona uri mu kibazo avuga atawa, ahubwo ubona arishimye. Niko byagenze rero mu gihe cy'umwami Herode, ngo yafatiye bamwe mu itorero kubagirira nabi, ngo afata Yakobo mwene se wa Yohana amwicisha inkota. Hanyuma ngo abayuda barishima, baranezerwa, baravuga ati icyo cyo kivuyeho. Hanyuma ngo ariyongeza. Burya reka nkubwize ukuri, Shitani ntabwo ajya arambirwa. Uzamurwanya kuri kamwe, yongera asingira kandi nurwana nya Shitani ntukaryame ngo wiyorose ngo ndamutsinze. Oya, ntabwo arambirwa, kuko njya nibuka igihe Imana yabwiraga, yatumagaho umwami Ahabu, yaramubwiye ngo nubwo utsinze bene Hadadi, ngo ariko azagaruka ikindi gihe. Bivuga ngo nubwo uru rugamba rurangije, ariko hari ikindi Shitani ari gutegura. Ushobora gusenga, ugafata amasengesho, ushobora kuba ufite ishimwe, ariko Shitani aragenda agacura izindi nama. We ntasinzira, arakora. Ariko icyiza, dufite Imana ifite imbaraga ziri hejuru y'ibyo byose. Rwose ntuzakuka umutima, nuba uri inshuti y'Imana, niwiyegereza Imana, izakuvana mu bwiza igushyira mu bundi. Ngo rugamba narwo izarurwana. Rero Imana itugirire neza. Uyu Herode ngo yafashe Yakobo amwicisha inkota, ngo abayuda barishima, ngo ahera ko ariyongeza ashaka kwica na Petero. Ariko bihurirana nuko hari mu minsi mikuru. Aravuga ngo ntabwo namwica mu minsi mikuru, reka ibanze irangire. Ngo bamushyira mu nzu y'imbohe, bamubikamo. Hari ibintu byawe Shitani yabitse ahantu, ariko bizakingurirwa n'imbaraga z'amasengesho. Hari ibintu byawe biri ahantu bitanyeganyega, ukabona ntibikunda, ariko imbaraga z'amasengesho nizo zonyine zigira imfunguzo zifungura ahantu hose. Imbaraga z'amasengesho nizo zonyine zikomanga kuri buri muryango ukikingura. Nasiri bone foya. Ndagira ngo ugwize imbaraga z'amasengesho. Ugwize imbaraga z'amasengesho. Nizo zonyine zigira ikintu zikora, nizo zonyine zigira ikintu zirema zikagikomeza. Mwene data, Imana ikugirire neza. Herode uyu yafashe abarinzi, ngo babiri abazungurusha gereza, ngo anakinga gereza, ashyiraho ingufuri, n'imbere muri gereza amurindisha abandi barinzi. Aravuga ngo nimureke turangize iminsi mikuru, hanyuma tuzamwica. Ngo bene se bakoranaga uwo murimo, bigira inama, baravuga ati nta kindi turi bukore hejuru y'itegeko rya Herode, nta kindi twakongeraho, nimureke dusenga Imana. Ngo abanyetorero bagira umwete wo gusabira Petero ku Mana. Mana ishimwe. Kandi nje kukubwira ngo ntugahunga itorero. Buri itorero ryagusengeye, bene so bagufatiye ibiki, umukristo mugenzi wawe yihanganye. Ntugahunga itorero mukristo. Mu itorero tuhabonera byinshi.
tuhabonera byinshi byiza. Byinshi byiza tubikura mu itorero, tubikura mu nzu y'Imana, tubikura mu batambyi. Mwibuke Hana igihe ngo yari mu nzu y'Imana arira asenga, ngo yari yajyanye n'umugabo we cyangwa se bari mu rusengero n'abandi. Hanyuma Bibiliya avuga ngo abandi barataha, Hana asigara aririra Imana kubw'ikibazo yari afite. Ngo hanyuma umutambyi Eli amubonye ntiyasobanukirwa, ngo aramubwira ngo urarizwa n'iki, uzageza hehe isindwe ryawe? Ngo arangije ngo aramubwira ngo ntabwo nasinze, ahubwo umugaragu wawe, umujakazi wawe, ni agahinda kenshi mfite umubabaro. Ngo aramubwira ngo mfite umubabaro niwe unteye aka gahinda. Hanyuma ndi gusuka amarira imbere y'Imana. Bivuga ngo iyo dusenga tugatinda imbere y'Imana, Imana yacu hari ibintu ikora, ya masengesho hari ibintu ahirika. Hanyuma ngo Eli aramubwira ngo itahire, ngo itahire, Imana yo mu ijuru ikugirira uko wifuza. Ngo Hana arataha acya ku maso, kuko umukozi w'Imana yaravuganye n'Imana. Ngo aragenda, agezeyo asama inda y'umwana Samweli. Urumva amasengesho arahindura, ararema. Uyo usenze Imana, murabizi amasengesho ari ikintu yakoze gikomeye, yahinduriye abayuda. Igihe hari hagiye hatangajwe itangazo ry'uko abayuda bagomba kwicwa, hasigaye itariki yagenwe gusa. Ngo Moridekayi abimenye, yabitumye Esiteri kuko nawe yari umwamikazi. Ngo amutumyeho aramubwira ati wamenye ibyatubayeho? Ndati oya. Ati abayuda baraguzwe, none genda udusabire ku mwami, umubwire agira ikintu akora. Genda utuvuganire, twebwe abayuda twaraguzwe, twaragambaniwe. Hanyuma ariko ngo Esiteri abona yuko bidashoboka, aramubwira ngo nukuri ntago nabishobora. Kubera iki ntabishobora? Ntabwo igihe ndimwe ari cyo gusanga umwami, keretse ntumyeho. Ndamutse ngiye atantumyeho, nta ntunga inkoni yo kwemerwa, nshobora gupfa. Byari ibintu bikomeye. Ariko Moridekayi avuga ati nubwo wanze, ntakiri bubuza abayuda gutabarwa bakoroherwa, ariko we ntubwire kuzakira. Moridekayi yarishingikirije iki? Yarishingikirije imbaraga z'amasengesho. Yumvaga ko mu gusenga hari ikintu Imana iri bukore, yumvaga ko mu gusenga hari ikintu Imana iri buhindure. Imbaraga z'amasengesho zirakiza, zikubohora ahantu wari uboheye, zigufungura ahantu wari ufunze. Imbaraga z'amasengesho zagutuma uyu munsi wari umukene ejo ukaba umukire, zatuma indwara bavuze ngo ntizakirikira. Imbaraga z'amasengesho zikiza indwara z'ibyorezo zikomeye. Imbaraga z'amasengesho zitanga urubyaro. Zahaye umwana Ana arabyara. Imbaraga z'amasengesho zirarema ikitariho kikaboneka. Imbaraga z'amasengesho zigusiga igikundiro, bantu bakagukunda, bantu bakakwitaho. Imbaraga z'amasengesho, niba hari ikintu waburiye igisubizo, niba hari ikintu wumva kitazakunda, injira mu gusenga ugisengere. Niba hari ibintu ubona bidashoboka, injira mu masengesho usenge, Imana izabirema. Imana ishimwe. Rero ndagira ngo nkubwire, niba wumvaga hari ibyo utazageraho, senga Imana. Imana yo mu ijuru habwa icyubahiro. Uyu Petero ngo yararaye ari bwicwe, ariko bene se ab'itorero ngo bagira umwete wo kumusabira ku Mana, barasenga. Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo Imana yohereza marayika, araza akingura urugi. Abarinzi
bafatwa n'ibitotsi kubw'amasengesho. Abari barinze Petero, marayika acagagura ingoyi zari zimuboshye kubw'imbaraga z'amasengesho. Amasengesho atanga icyerekezo, umuntu akagira icyerekezo ataragifite. Rero ndagira ngo uyu munsi wongere utekereze ngo mbese nsengane. Ese amasengesho nsenga Imana yaha agaciro? Rero umuririmbyi yavuze ngo amasengesho y'abera ashobora guhindura imigambi ya shitani. Amasengesho y'abantu b'Imana, amasengesho y'abakirisitu, amasengesho y'abantu bubaha Imana arahindura. Y'abantu bubaha Imana, y'abantu bakijijwe, y'abantu Imana ibemera, amasengesho arahindura. Ngo ab'itorero bagize umwete wo gusengera Petero ngo Herode yari bumwice nk'uko yishe Yakobo. Hanyuma Imana yohereza marayika. Iyo twasenze hari marayikuza, iyo twasenze hari marayikuza. Njya nkunda ijambo ry'Imana ngo uwitwa Zakariya Bibiliya imuvugaho. Ngo imuvugaho ngo yari umutambyi, bivuga ngo yari n'umunyamasengesho, yari umukozi w'Imana. Ngo kandi ikamuhamiriza ko yari inyangamugayo we n'umugore we. Ariko ngo nta mwana bagiraga. Umva igitangaza. Hari igihe abantu bakunda kuvuga ngo rwose ntabwo mbyumva ukuntu runaka atarasubizwa n'ukuntu asenga. Oya, Imana ibintu byose bigira igihe. Iyo wubaha Imana ukaba uri umukristo, igihe kigeze Imana ikugirira neza ugasenga. Iyo uri umunyamasengesho nta mutima ugucira urubanza. Niyo hari ikibazo gikomeye, iyo igihe kigeze Imana igikuraho. Iyo igihe kigeze Imana iragikemura. Kuko Zakariya tureba inkuru ze ngo yubashye Imana, we n'umugore we bari inyangamugayo. Icyakora ngo nta mwana bagiraga, ariko ngo ntibarakomeza bubaha Imana. Ibyo ntibyabakuye mu murimo w'Imana, barakomeza bakorera Imana. Bibiliya ivuga ngo uko umwaka utashye, uko imihango yabo yabiri imeze, ngo hanyuma igihe kiza kugera Imana itumaho Zakariya. Iramubwira ngo Zakariya, marayika araza amutumwaho, aramubwira ngo Zakariya ngo utumweho, umwaka utaha uzabyara umwana w'umuhungu. Zakariya yarashaje n'umugore we, bari bageze muri za bukuru, ariko bakomeje kubaha Imana no gusenga babifatanije. Nukomeza kubaha Imana ukagira n'amasengesho, Imana izasohoza cya kindi wari uzi ko kidashoboka, Imana izagikora. Imana itugirire neza. Cya kindi wabonaga gikomeye, cya kindi wabonaga kigoye, Imana izagikora. Imbaraga z'amasengesho, imbaraga z'amasengesho zirahindura. Imana rero igiriye neza Petero, marayika araje amukomanze mu mbavu, aramubwira ngo byuka. Ngo arabyuka. Cyokora biravuga ngo Petero agira ngo abirose mu nzozi, ntiyamenya ko ari iby'ukuri. Imana itugirire neza. Ari ibintu bituyobera, hari igihe Imana ikugira neza ukumva birakuvanze. Habese Imana ubu ni jyewe, ubu ni jye. Ukibaza usiba koko Mana ubu ni jyewe. Ukaza kugira ngo uri kurota, ukaza kugira ngo ntabwo ari byo, ariko amasengesho arakora. Hari imbaraga z'amasengesho zihindura, zigahindura ubuzima, umuntu akabona ubuzima bwarahindutse. Ku musore zikamuha inkwano, ku mukobwa zikamuha fiance, mubyeyi zikamuha umwana, umuntu w'umugabo zikamwubakira zikamuha inzu nta parisera yagiraga. Imana irashoboye, haleluya. Imana irashoboye, Imana yacu irashoboye. Abayikorera bayizere, bayiringire, amasengesho arahindura. Nari nyivuga kuri Moridekayi atuma Esiteri ngo nyamara ntiwirengagize. Abayuda bamerewe nabi, baragambaniwe, ariko icyo gihe ngo Esiteri aza kwigira inama, aravuga ngo ariko hari icyo nakora, hari icyo nakora. Nubwo bidashoboka, ariko hari icyo nakora. Nubwo bitakunda, hari icyo nakora. Ikintu yakoze ni kimwe,
ngo yabwiye Moridekayi ngo mbo noneho reka dushake icyo gukora, icyo ndi bukore cyose turabanza dusenge. Ntukabikora ikintu utasenze. Niba uri umukristo, nutegura umushinga jya ubanza usenge. Niba ushaka kubaka inzu banza ubisengere. Niba ushaka kuguza ahantu amafaranga banza usenge. Niba ushaka ka credit rwose banza usenge. Niba ushaka ikintu cyose wumva watangira bushyashya udasanganywe jya ubanza usenga Imana. Kuko ngo Esiteri yaravuze ngo ntago bishoboka, atanga n'impamvu zifatika, ariko ngo noneho ngiye kwirengagiza itegeko ry'ibwami, ariko nimureke tubanza dusenge. Ngo bamara iminsi 3 biyiriza ubusa batarya batanywa, ngo bo n'abagaragu babo n'abantu babo bose basenga Imana. Imbaraga z'amasengero ngo aravuga ngo ngiye kwirengagiza itegeko ry'umwami, ngende mujye imbere, niba ari ugupfa nzapfe ariko ndabanza nsenge. Ngo barasenga. Ku munsi wa 3 arahaguruka aragenda agera ibwami. Ngo umwami amubonye aramwishimira, amutunga inkoni. Nicyo cyasabwaga cyonyine, ko ari ukumutunga inkoni. Ari ikintu Imana izakora ubwo ngo n'ibindi byose izabikora. Icyambere cyihutirwaga ni ugutunga inkoni Esiteri. Bivuga ngo ndakwemeye inshira, nguhaye ikaze, ni ukumuha karibu. Karibu yamuhaga ni ukubanza kumutunga inkoni. Ngo inkoni yarayimutunze. Arangije rero ngo aramusaba ngo mbwira icyo wifuza. Aramubwira ngo niba nkugiriyeho umugisha muzaze nje kubatumira we na Hamani, ndabakeneye mu nkera. Ntabwo yari kuvuga ibimugenza amasengesho atararangira, kuko umunsi wari uwa 3. Imana ishimwe. Mureke rero twige gusenga. Izo ni imbaraga z'amasengesho zabikoze. Imana itumaho Zakariya ngo imuhaye umwaka utaha. Kubera iki? Zakariya yakomeje kuba umwizerwa, arakomeza arasenga. Ntugacogore gusenga. Gusenga ubigira umwuga, ntujya mu kazi ugira akanya kandi ka pose, fate ntukapfusha ubusa ngo ujye mu nkuru cyangwa se mu bindi. Oya, nunabizijyamwo sinkubuje kuganira, ariko ugira akanya ko gusenga. Nkunda kubabwira ngo Imana tujye tuyihigiye. Niba ushaka kuba inshuti y'Imana yihigiye, uganire nayo, birakunda, birashoboka. Imana ihabwe icyubahiro. Rero hari igihe Imana yo twayitinze imbere dusenga, hari ibintu inahindura igakuraho rwose, igakuraho utanabiteganyaga, ukabona Imana irabihinduye, Imana ibikuyeho ntubimenye. Reka dusome umurongo wa 16. Ariko muri icyo gice 12. Yego. Ariko Petero akomeza gukomanga. Bakinguye basanga ari we koko. Barumirwa. Tukomeze. Ego 17. Arabamama abasobanurira uko umwami Imana yamukuye mu nzu y'imbohe. Yabakuye mu nzu y'imbohe. Arababwira ati mubitekerereze Yakobo na bene data bandi. Arasohoka ajya ahandi. Murongo wa 18. Bukeye abasirikare bashiguka imitima cyane. Barananirwa kumenya uko Petero yabaye. Herode nawe aramushatse. Aramubura.
aramubura. abaza abo barinzi. ategeka ko babica. ava i Yudaya. ajya i Kayisaya. aba ari aho aba. ahangaha rero bagiye kumva baro basenga bavuga bahari bati Imana Petero uzamwakire yari umukozi wawe, bamwereka uburyo Petero yari umukozi w'Imana, bereka Imana uburyo Petero yubahaga Imana, bereka Imana, basengaga ibyo ari byo byose. Hari ikintu bari kuvuga bavuga bati turabizi ari mu maboko ya Herode, nta kindi twakora, ariko kandi Petero rwose Mana birebe, nubwo nta kundi byagenda, ariko rwose Petero ahari uzamuherezo ryiza. Ndibaza ko ariko bavugaga y'abantu basenga bafite amagambo menshi, ariko bagiye kumva bumva arakomanze. Arongera arakomanga ngo babwira umugaragu ujakazi wabo, umukozi wabo, ati genda ujye kureba umuntu ukomanga uri kuturogoya. Hagenda ngo asubira arababwira ati ni Petero. Bati wasaze, nta soni ugira, Petero se yava mu maboko ya Herode? Ati ubwo ni marayika we. Imana ishimwe, Imana irashoboye, hari imbaraga z'amasengesho. Bati ubwo ni marayika we wibeshye, warebye nabi. Ariko Petero arakomeza arakomanga ngo bamubone, bavuze induru baratangara, ariko arabamama ati nimuceceke, ahubwo mubitekerereze bene data, mubabwire imirimo y'Imana, mureka tujye tuvuga Imana uko igira neza, tujye tuvuga aho yadukuye, tujye tuvuga ibyo yadukoreye, ko yaduhaye agakiza, tujye tuvuga ntitukabigira ubwiru. Igihe cyose twavuze Imana tukayivuga neza, itwongerera amakamba, twongerera kurama. Rero uyu Petero ngo yarabatunguye, ntago batekerezaga ko ashobora kuba arahageze, ntago batekerezaga ko ashobora kuva mu maboko ya Herode. N'ubundi yahakuwe n'imbaraga z'amasengesho, yahakuwe n'amaboko y'Imana, imbaraga z'amasengesho. Amasengesho ararema, amasengesho arahindura indwara. Abaganga bakubwiraga ngo ntibigikunze kubera impamvu, kandi koko ari byo bireba ko ari byo, ariko kandi amasengesho ararema, arashobora. Ndibuka umunsi umwe nari mfite inda y'umwana wa gatatu, umwana wa gatatu. Hanyuma njya kwa muganga nk'uko bisanzwe nk'abandi bose, barambwira bati umwana wawe aricaye rwose, kandi igihe cyararenze rwose. Mbega umuganga nsobanurira, wankurikiranaga nsobanurira ibintu by'ibibazo, ukuntu ari ibibazo, namwe murabyumva. Mudamu utwite, mwana aricaye, nari mfite ikibazo cya hypertension komeza imeze ukuntu, ariko ngasenga Imana ikayihagarika. Nari narabwiye Imana ngo Mana, mu mugisha wawe nihongeramo umuvumo, hari ibyo wavuze, burya ibyo wibutse Imana ibyo yakubwiye. Ariko natangariye Imana, niwe mwana nabyaye, bya bibazo byose uko umuganga ari yabimbwiye byaramutangaje. Nagejeje ku munsi n'itariki, kuko itariki yarageze, Imana irabimbwira, rambwira ngo itariki yarageze yo kubyara. Kubera ikine nasenze, nabyibuka hari umuntu wari uvuye mu cyaro, hari akantu anzaniye nyine kamwe kaba mu cyaro keza kajyanye n'igihe barimo, ariko Imana irambwira ngo ndabona ntizagakoresha ejo. Numva umwuka arambwiye ngo ngo gakoreshe, darugakoresheje, kuko ejo nibwo uzabyara, ntabwo uzabura aha ngaha. Urumva yuri inshuti y'Imana, iri umunyamasengesho, Imana irakubwira, irakuganiriza, iragutegura. Nuko ndara mpibikana muri iryo joro, hari ibintu ndi gukora kugira ngo, kuko nari namaze kumenya neza ko ejo nzajya kubyara uwo mwana. Kubera iki? Nagize igihe cyo guha Imana, ndasenga, y'abantu basenga, masengesho arahindura. Ntabwo nigeze ntekereza cyane ku byo abaganga bavuze, nubwo byari byo, ariko navuze ngo iyampamagaye niyo kwizerwa. Ijya kumpa uyu mwana, yari yambwiye ko izabana nanjye. Nari mfite amakuru y'ijuru,
ijuru rimbwira ngo nzakugirira neza, nzabana nawe, ndetse inyereka n'umuganga, kuko ngo wankurikiranaga yaje kuma transferi kubera ibibazo byari birimo, arambwira ngo akira transferi uzagenda hana. Hanyuma ngiye aho nabyariye nari namaze kubona umuganga uzambyaza. Ibyo biva mu kirero, ijuru rifite kamera, rifite jomeri. Mureka dukunde kwegerana n'Imana. Iyo dusenga tuba dufitanye ubusabane n'Imana, itubwira ibizaba, tubwira uko bizagenda. Ndabyibuka cyane, ngiye nagiye mbyara Imana inyiye imbwira uko bizagenda, ikambwira umunsi, ikambwira n'igihe n'ibibazo nzahura nabyo, ikambwira ngo senga kuko shitani buriya ni shitani uba wabizanye. Bimeze bityo. Iki ni imbaraga z'amasengesho. Mwasenze Imana irabasura no mu nzozi. Iyo wasenze Imana n'ibyo ukwereka utaruzi. Urumva ibyo biva mu ki? Biva mu gusenga. Pagiye bumva Petero arakomanze ku rugi, ngo baratangara, bariyamira, batangira gushima, ariko arabamamata, nimutuze ahubwo mu bitekerereza abandi. Ngo arahava arigendera. Abarinzi bashigutse bayoberwa uko byagenze. Imana niza kukugira neza nusenga, abantu bazayoberwa uko byagenze, bazabona ibintu byarahindutse, babona ugiye gushyingirwa, babona imodoka zikuri inyuma, babone koroteje y'imodoka. Hageze byagenze bite kwa runaka, wa mukobwa yarambagijwe ryari, baje gufata irembo ryari, ntago bazabimenya. Yo haleluya, Imana ishimwe. Imbaraga z'amasengesho zirahindura. Nagiye mbibona rwose mu buryo bwo gukorera Imana, nagiye mbibona. Imana ikanyereka ibika byose nagendaga nyuramo, nabaga namaze kuvugana n'Imana impishurira. Ariko bitavuga ngo ni ibindi bintu, n'indi tekinike, cyangwa nuko nabaga nayegereye. Nawe yagusura, nawe yakugeraho, yavugana nawe, waramutse ubishatse ukayegera, nawe waba inshuti yayo. Mwene data, hari imbaraga z'amasengesho zihindura, zikora. Imana itugirire neza. Hari imbaraga z'amasengesho. Ndagira ngo rero wegere Imana, wige gusenga. Kibazo ufite nago cyananira Imana, kibazo ufite nago kinaniye Imana. Oya, nyakunda kubabwira, hari ibintu dutindamo ari nk'ishuri Imana ishaka kukwigisha. Ukanyura mu ishuri iryo ukasa nk'uho uri kwiga, Imana ishaka kukwigisha kugira ngo naho bizagirire umumaro abandi, kuko rya shuri ry'Imana wiga biba bifite umumaro. Ntabwo ikoresha umuntu utarize, Imana ikoresha abantu bize, bafite icyo bazavuga imbere y'abandi. Imana ikoresha abantu bize, ufite amashuri wize, ariko kandi nujya no mu gakiza ukajya mu muhamagaro, harandi uziga kugira ngo ubwire abantu imirimo y'Imana, kugira ngo ubwire abantu ibyo bazi, ibyo uzi nawe ubwawe. Uyu munsi nahamya neza uwo muntu ukora cyangwa ako kazi ukora ni ibintu wize. Tuvuka hari ibintu tutazi, ariko tukagenda twiga. Rero biriya bintu twiga nibyo bitugirira umumaro no mu gakiza. Nuko hari igihe abantu batinya kugira kwiga mu Mana, kandi kwiga nabyo ni ngombwa, bibaho. Ntabwo yakoresha umuntu utarize, irabanza ikakwigisha, ikakwigisha kwihangana, ikakwigisha guca mu kibazo, ikakwigisha byinshi. Ko umuntu ashobora kubaho atafite akazi kandi akubaha Imana, kandi akanabaho Imana ikamutunga. Ko umuntu ashobora kubaho ko ushobora gutinda ku musozi wo kutabyara, kandi warashatse araguhaye umugabo naho ukahiga. Ikagenda kwigisha ko umuntu ashobora kubaho akodesha, akabaho kandi akarya adakora, adafite akazi, aho naho ukahanyura, kandi ukazabwira abantu bakihangana, bakahubahira Imana, izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Biterwa n'iki izo mbaraga uzikura he? Ukomezwa n'iki uri muri iryo shuri? Ukomezwa n'amasengesho. Iyo udasenga birakunanira rwose, bikakunanira ugapfapfana, kandi niyo yaguhamagaye niyo byakunanira ntabwo ikureka. Ni nka kwa kundi umwana wawe umwigisha ugasanga abaye umuswa, ariko ntumukura mu ishuri. Urakomeza ukamushakira mwarimu, musubiriramwe amasomo, ukagerageza, ukavuga ngo ni mumusibize, ukabisaba,
ntabwo umukura mu ishuri ngo nuko yatsinzwe, ahubwo aradindira ugasanga bari umuntu abe bamuciyeho bari gukomeza. Natwe rero abakristo iyo tudashaka kwiga, iyo tudashaka gusenga Imana, amashuri y'Imana yatugezeho aradutsinda katunanira. Ariko turi abanyamasengesho dusenze, Imana igenda iduha imbaraga, ikintu kikazuka ugaca mu burwayi ntuboroge, ahubwo ukikomeza ku Mana ukarushaho gusenga. Mana ishimwe kaguha izo mbaraga, ugahura n'abakugerageza ariko ntusakuze, ntuvuze induru, ntiwihorere, ahubwo ugasenga, hakagira ibintu ikunyuzamo kubera amasengesho ufite. Amasengesho ubundi aduha imbaraga, kanahirika bya bikuta. Imana ihabwa icyubahiro. Petero agira ngo abirose mu nzozi, ntiyamenya ko ari iby'ukuri, kuko byari ibintu bitumvikana kuva mu maboko ya Herode, byari ibintu bidasanzwe. Ariko kubw'imbaraga z'amasengesho bene se bamusengeye, Imana yarabikoze. Imbaraga z'amasengesho zahaye hano umwana yarasenze, arasenga ngo Uwiteka yari yaramuzibye indi byara. Urabona, yari yaramuzibye, Imana ubwayo yari yaramuzibye indi byara. Ariko ngo hana akomeza asenga Imana, arasenga. Umugabo we Rukana akamubwira ati mada, ni iki kikubabaza? Ntundutira abana b'abahungu 10, undutira abana 10 b'abahungu rwose. Jyewe ndabona ngo ndetse yabagurira, kuko yari afite mukeba we wabyaraga, yabagurira imyambaro ngo hana akamuha myinshi kurusha mukeba we, cyangwa se akamuha myiza kurusha mukeba we. Ariko igitangaje ngo hana yanga kunyurwa n'ayo magambo, ngo arakomeza ashaka Imana, arakomeza ashaka Imana. Gihe kiragera ngo hana arasarara. Kubera iki? Kubera gushaka Imana. Wowe no gupfukama iminota 2 ntuyishoboye, ugashaka ko Imana ikora ikintu gikomeye cyitirirwa Imana. Oya, shaka we ntushobora no gusengera ibiryo. Ifunguro rya saa sita rirakunana ku rusengero, ry'umugoroba businzira, kuryama ugiye gusenga, ugiye kuryama biranga. Koko mu by'ukuri ahubwo iga gusenga. Bibiliya baho nimusaba muzahabwa. Tugomba gusaba, badusaba dute? Dusenga. Imana igufashe wige gusenga Imana. Iyo dusenze Imana itugirira neza. Wige gusenga Imana. Iyo dusenze Imana iraduha. Iraduha. Rwose Imana iraduha. Hana yarasenze ngo kugeza igihe ijwi ryagendeye, umutambyi amubonye ntiyasobanukirwa. Biga gusenga ku buryo abantu badasobanukirwa ibintu urimo, ariko bimenywe n'Imana, kugeza igihe bazatangara. Ngo babonye Petero barikanga. Imana ugomba gusenga ku buryo Imana igukorera ikintu abantu bagatangara, bakarushaho gukunda Imana. Ugomba gusenga ku buryo abantu bazakubona bakikanga, bakavuga ati iyi ni Imana ibikoze koko. Ugomba gusenga rero, wambara imbaraga zo gusenga. Hari imbaraga z'amasengesho zihindura, zikiza indwara za zindi zikomeye. Hari ibirwara by'ibyorezo bidakira by'ibikatu bimwe bibi. Imana yigeze ibwira Abisirayeli ngo nimunyumvira nzabarinda mu giga y'Abanyegiputa. Birwara bimwe bibi cyane. Byose Imana ijya ibigeramo ikabimira bunguri ikabishwanyaguza. Ariko biturwa n'iki? Twasenze Imana. Imana ikaguha igikundiro, ikaguha amahirwe, ukakira, ikaguha umugisha wawe bwite. Tari bya bindi byo kurwanira agasambu kamwe muri abantu 10, ahubwo ikaguha umugisha wawe. Imana ishimwe. Hari imbaraga z'amasengesho. Nje kukubwira ngo niwige gusenga. Masengesho arahindura, masengesho arakiza. Hari abantu yakije benshi, hari abantu yahinduriye amateka. Rero uyu munsi wiga gusenga, wiga kubana n'Imana, ubyitoze. Imana ishimwe, witoze kubana n'Imana. Uyigire inshuti, ibintu nibikuyobera uyihe igihe, ubwire ngo Mana ikigenda kiguhaye mu masaha 28 ufitemo igihe kihe waha Imana. Imana ishimwe. Ndagira ngo dusenge rwose, ndagira ngo dusenge. Petero ntiyamenya ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo ni inzozi arota. Nusenga hari ibintu bizajya bigutungura, byiza. Hari ibintu Imana izajya igutunguza kubera ko wasenze. Imana izajya ikwigiza imbere, Imana izajya igusunika.
Mana izajya ikuvugira. Mana ishimwe. Urakoze Mana, Data wa twese, Kristo w'i Nazareti. Turagushimye ko ushobora byose kandi nta cyarogoye umugambi wawe. Twavugaga ku mbaraga z'amasengesho, twavugaga ko Imana yacu igira neza, twavuga ko Imana yacu ishyigikira, ikunda abayikunda kandi abayishakana umwete bayibona. Ayiwe Data wa twese, garura uyu mugabo mu murongo, garura uyu mugore mu murongo, garura uyu mukobwa ku murongo, uyu mubyeyi, uyu musore. Mana Data wa twese, abantu basengaga bakabireka, reka uyu munsi bongerera imbaraga z'amasengesho. Urakoze Mana, urakoze Kristo, urakoze nyaguhora ku ngoma. Duhesheje abantu bawe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'amasengesho zihindure, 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 zihindura abarushye n'abaremerewe, baruhukire imbere yawe. Ababoshye wa shitani yabahesheje ingoyi ze mu izina rya Yesu, uyu munsi zicagagurike, abantu babohokera imbere yawe, bakira amahoro. Dosiri bone foya, bakira amahoro, ni wowe utanga amahoro. Bakira amahoro, bakire kubohoka, bakire kubohoka. Uyu muntu urwaye amaso yakire kubona, aya maso akire mu izina rya Yesu. Uyu muntu urara udasinziriye wibaza ko bamuroga, uri Imana ibangamira abarozi, imbaraga z'amasengesho zirababangamira. Rote sikarabone foya, uri Imana ishobora byose. Kora imirimo n'ibitangaza, abatakuzi nibakumenye. Wongera umubare w'abakizwa, ugabanya umubare w'abarimbuka, wongera agakiza mu bantu, abantu bahure nawe. Romene serebone fo, uri Imana Data, uri Kristo wera. Uyu muntu urwaye mu nda niyakire gukira mu izina rya Yesu. Kiza indwara z'ibyorezo, kiza indwara z'ibyorezo. Uyu muntu uhagaritse umutima kubw'uburwayi, Mana n'umukoze ikiganza, uyu munsi akire. Nona siri, uyu muntu ukeneye umwana, utanga abana Kristo, n'umumuhe imbaraga z'Imana, imbaraga z'amasengesho nizivura uyu muntu. Urakoze Mana, kingura imiryango yakinzwe. Uyu mugabo mukingurira imiryango, uyu mugabo mukingurira imiryango. Yajyaga ajya amasafari kurangura, none byarahagaze. Uri Imana ishobora byose. Urakoze Yesu, urakoze no utanga ubugingo kandi bwinshi. Wongerera abantu agakiza mu izina rya Yesu. Uha abantu ibihe byo gusenga, uha abantu ibihe byo gukorera, uha abantu ibihe byo gukunda. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Imana y'amahoro ibishimire. Yari GATERA Jose guturuka muri Philadelifia. Reka mbahe telefone, ahari ushobora kudasobanukirwa kubw'iryo jambo, twagufasha. Cyangwa n'ikindi kindi waba wifuza watubaza. Ni 078 50 98 944, 078 50 98 944, na 072 74 34 93 1. Imana y'amahoro ibaha umugisha.